Cyangwa bega positive. How are you doing? How are you doing? Ewe mfasha. What do you do for living? I know English, yes, Kinyarwanda. Byaje se n'indwara ariko abantu bari kubazanubura bazana aho kugira ngo bazi ibintu bizima biryoshye bishwa ngo byaje bite. What do you do for living? Kinyarwanda. imbere ho gato. No. Kinyarwanda. Slay Queen ni ba bakobwa nyine urabona twebwe ukuntu tumeze uku nguku ntabwo watubona ngo tubwire ngo tuza Slay Queen. Slay Queen ni wa mukobwa yambara akantu karaha akagenda umukondo uri hanze nyine muri make ibice by'umubiri byose biri hanze akagenda yastrayinze. Ubu ni Slay Queen. Ariko ntabwo waba umeze uku kwanye ariko nanjye This one she's complicated this girl. Ubwo Mother Queen we. Mother Queen sasa. Baraba Mother tujye tubitondera. Mother Queen Mother avuze Mother Queen cyangwa se Queen Mother. Ego buri yabo sasa. Ariko wari bwageze mu muhanda ugakubitana n'umuntu w'umumama. Afite abana bangahe? Ego cyangwa se inkumi mu ngana ariko ukamureba yego ko mana ku buryo kunyuraho neza ukavuga uti se uyu mumama ashobora kuba yibagiwe kwambara. Eyo shout out kuba big boys n'aba big girls mudukunda kandi mudukurikirana ni by'agaciro gakomeye kuba wafashe umwanya wawe ukaba ugiye kubana natwe mu kiganiro Seka Bambe. Nge ndurwa igikundiro rwa Manuel rimwe n'Nyirimunga nyita Candy Vibes. Uyu munsi tugiye kunyura muri iyi mihanda ya Kigali tugenda tubaza abantu batandukanye ibibazo, bamwe barabyica abandi bakabikora. Intego nyamukuru ni ukumenyesha, gusangiza ndetse no kumenyesha ubundi. Reka uyu munsi tuze kubana muri iki kiganiro cyacu kandi ntucikwe. Iyo umujene ngo bimeze bite se? Bimeze fresh kabisa. Amakuru yawe? Makuru ni meza. Abona usa nk'umusani mo gakeya fusho. ngo bakwita gute se? Shange banyita James Man. James. Yo. Kusa nk'umuraperi ariko. Ndafata mo gakeya. Ugiye kubanza dukubita imirongo nono. Ku mirongo se. Ntago wacika. Ntago wacika nagufatishije uri umuraperi. Ku mirongo se ko naye narimagaza akakanya se ngomba kubitira. Agoya gakeya. Gakeya. Ijajari nk'umusaza. Base mbakubise nabica man. Nta kibazo natwe nibyo dushaka. Ku mirongo se mukubitira yiheze. Wiyo ushaka man. Niba ari nakufite kawe wadutamo naribi. Shawapi nanone. Let's go. Mfatishije nta biteguye. Ntago wabiteguye. Shawapi. Ubu se ibibazo byangeraza kubishobora. Ndagerageza mo bikeya. Ko bikakaye. Mo dukeya ndafataho tu. Ntaribi. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere. Wumva Slay Queen atandukaniye he na Mother Queen? Mother Queen. Slay Queen wumva atandukaniye he na Mother Queen? Ahantu batandukaniye se. Slay Queen ntago bose ntago bameze kimwe. Nyine nanjye ndabizi ko batameze kimwe. Ariko uba wumva Slay Queen na Mother Queen batandukaniye. Batandukaniye he? Ese ahubwo ko numva bose bajya kumera kimwe. Urumva ari bamwe? Nenda ndumva. Ubundi se Slay Queen ni umuntu ameze gute? Slay Queen ni umuntu umeze gute? Ni umuntu wambara imyambaro itameze nk'iy'abandi bambara. Unagenda n'ukundi kuntu abandi batagenda. Umuntu wese buriya wambara imyenda itameze nk'iy'abandi, utanagenda ingendo nk'iy'abandi aba ari Slay Queen. Yemba numva ari we Slay Queen kabisa. Ubu nawe uri Slay Queen kubera ko ntago twambaye kimwe. Ntago twambaye kimwe se? Ahubwo ubwo nese hari umuntu ujya wambara nk'undi? Nta muntu ujya wambara nk'undi. Ubwo nawe uri Slay Queen se kiba abakobwa gusa nta Slay Queen y'umuhungu ibaho. Slay Queen bari abakobwa? Yemba mbizi ko bari abakobwa gusa. Buriya umukobwa utambaye nk'abandi nyine mu buhe buryo imyambarire dusobanurire. Mu myambarire umukobwa utambara utikwije. Umukobwa wambaye utikwije uba wumva ari Slay Queen. Umuntu utajya wambara utikwije kabisa. Uba wumva ko ari Slay Queen. Yes. Noneho ubwo uba wumva Mother Queen we ari umuntu umeze ute? Mother Queen se. Wese ko natari cyangwa se Queen Mother. Queen Mother Queen cyangwa Queen Mother.
shaho ngo ntago ndi kumufata kabisa gerageza mwana kandi wambwiye ko bameze kimwe ako n'ubundi numvaga njyewe uri no muntu uza wanabikoze Slay Queen wari wambwiye ko ari kimwe na Mother Queen ahubwo njyewe urazi ukuntu nahita mbifata se yaba asa nk'ariho nk'umuntu ukora mu kabari tu mu kabari yes Mother Queen ni umuntu ukora mu kabari ubwo Slay Queen ni umukobwa wambara utikwije Igo ufite n'iyindi ngendo wagenda mukunda abagenda itandukanye n'iy'abandi none egera hino ubwo Mother Queen we akaba ari umukobwa ukora mu kabari yes ibyo niko byumva nibyo katujya Slay Queen uba wumva itandukaniye he na Mother Queen Slay Queen itandukanye na Mother Queen yego Slay Queen ni umuntu w'umusireyi nyine ni umuntu w'umusireyi wo ku muhanda nyine indaya twumva ziba hano hanze ubwo bishatse kuvuga ko Slay Queen aba ari indaya cyane ziba zigurisha ariko Slay Madame Mother Queen ni wamfashije oya nakureke nawe ndaza kumubaza Slay Mother Queen wowe tubwira uko ubyumva ni Slay ndumva nge ari nka Slay y'umuntu w'umudamu Mother Queen cyangwa se Queen Mother uri kumva ugaba ari Slay Mother ubwo nyine mu kinyarwanda aba ari iki indaya y'umudamu ugaba ari indaya y'umudamu kuri kubivuga utabihagaze oya mbihagazeho neza arya tubwiye ko witwa nde nitwa Postime niyo mazina yatubwiye bwa mbere ra nitwa Postime none se wowe iyo wumvishe Slay Queen na Mother Queen uba wumva batandukaniye Slay Queen rero ngewe uko mbabona nuko mbumva Slay Queen ni ba bakobwa nyine urabona twebwe ukuntu tumeze uku nguku ntabwo watubona ngo tubwire ngo tuza Slay Queen Slay Queen ni wa mukobwa yambara akantu karaha akagenda umukondo uri hanze nyine muri make ibice by'umubiri byose biri hanze akagenda yasireyinze ubu ni Slay Queen ariko ntabwo waba umeze uku kwanjye ariko nanjye nawe hoya njyewe ukumeze uku nguku ntabwo ubundi Slay Queen hoya uburi iki njyewe mba muri Slay Queen butambera ntabwo ari ubwawe none se uba wumva nyine Slay Queen ari umuntu ukora iki ari umuntu ameze ute Slay Queen ukuntu mba mwumva ni wa mu Slay Queen nyine wari mu tubajije kuko abakobwa batagira isoni buriya Slay Queen nazo ni nta soni ntazo ni ubundi iyo muhuye mu nzira na Slay Queen uhita ubibona uhita ubumenya urabona ugera mu muhanda yisanzuye yakubisemo agakabutura akagera aha ngaha agapira hano ko mana ubwo umuntu wese wambaye bityo wisukishije ugaba ari Slay Queen ku gisuko cy'igikobita hari mugenzi wawe yatubwiye ko Slay Queen aba ari indaya nawe niko ubyumva biterwa n'uko umuntu nyine yumva ibintu nyine wowe tubwira uko ubyumva kwisireyinga ariko nanone atagendera mu mico mibi y'ubwo y'uburaya ariko akarika akasireyinga nyine ariko ntabwo umusirey Queen wese ngewe numva ari indaya ubwo Mother Queen we Mother Queen sasa aba Mother tujye tubitondera avuze Mother Queen cyangwa se Queen Mother ego buriya bobo sasa ariko wari bwageze mu muhanda ugakubitana n'umuntu w'umumama afite abana bangahe cyangwa se inkumi mu ngana ariko ukamureba yego ko mana ku buryo kunyuraho neza ukavuga uti se uyu mumama ashobora kuba yibagiwe kwambara mbese ni umumama utambara yego ko hari umumama ubona neza ukavuga uti se uyu arambaye cyangwa ntabwo yambaye usigara ubyibazaho ukavuga uti uyu nawe neza ni mu Mother Queen ni Queen Mother uba wumva Slay Queen atandukaniye na Mother Queen Slay Queen na Mother Queen Slay Queen navuga ngo kira Slay Queen ni nkuko wavuga umubebe cyangwa umumeri uri kumva nyine ukora ntabwo buraya navuga ntago mbizi nanjye niyo mpamvu nakubajije umusore nyine
akantu ko kancanze nyine Slay Queen kuko bavuga nyine uko nagiye mbivuga umukobwa cyangwa umumeri uri kumva bakora nyine ibintu bijyanye n'uburaya niko ngiye nabivuga uri kumva bindaya mbese ubwo Slay Queen aba ari indaya ni nka muri make ni nk'indaya nyine tu okay ubwo Slay Queen ni indaya okay noneho Mother Queen nyine ni Mother Queen ni Mother cyangwa se Queen Mother ni mama wa Queen nyine ni navuga nyine mama w'umwamikazi mama w'umwamikazi niwe Mother Queen nkuko naba nk'urugero ndaba ndi umukobwa mfite nka mama nyine akaba ari bita Mother Queen ubwo umukobwa wese ufite nyina aba ari Mother Queen nyine uwo mukobwa nyine ari Queen nyine we ari umwamikazi nyine umukobwa aba ari umwamikazi nk'urugero ufite nka mushiki wawe ndamufite nka mama we nyine nka mushiki wawe ari nka Queen mushiki wanjye ari nka Queen ubwo mama we batavuga ati nyine yaba ari Mother Queen wiwe ari Queen se mu buhe gusa Mother Queen ari ubwo mushiki wanjye abaye ari Queen aba ari Queen uri kumva abaye ari Queen mama wawe Queen ni ibiki Queen ni umwamikazi abaye ari umwamikazi ubwo mama we yaba ari nyine Mother Queen nyine yaba ari mama we nyine mama w'umwamikazi ubwo Mother Queen bisobanuye mama w'umwamikazi noneho Slay Queen bigasobanura bijya guhura n'indaya nyine umukobwa wese wo mu Slay Queen aba ari indaya icyo ni ikibazo cya mbere ubwo niko byumva niko byanye ntabwo ari nk'abandi ntabwo ari nta kibazo